بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم فان اصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم انا نعوذ بك من النار اتركوا كل حديث يا كارين aho turi kugenda twigira hamwe ahadithi z'intumwa y'imana sallallahu alayhi wa aleihi wasalam zijyanye na babu husini almuashara maa alahli e, isomo cyangwa se umuryango utwigisha imibanire hagati y'umugabo n'umugore myiza ari kwiye kubaranga nk'uko idini y'ubuisilamu yigena ala mualifu rahimah llah umwanditsi w'igitaboallamugirimuhe yanditse agira ati عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل للمراه ان تصوم وزوجها شاهد الا باذنه، ولا تاذن في بيته الا باذنه. رواه البخاري. اي حديثي اي حديثي ترك ابي هريره الله يشم ريء. اتبقى ايمان محمد صلى الله عليه وسلم يا la yahilu lilmarat antsuma wazaujuha shahidu ila biizni ntibyemewe ntabwo biziruwe mu buisilamu nta ari halal ntabwo byemewe ku mugore wemeaimana akemea n'umusmrka ko yasiba akiyiriza umugabowyiriwe mu rugo cyangwa se umugabo wahari eretse abanje kumusaba uruhushya wala taana fi baitih ila biini ndetse nta byemewe ku mugore utinye imana ko مرغور ومجابوي أتباعه كميجروا مجابين وسنجوا ممنيش. حديث إن 이마나 صلى الله عليه وسلم 이حديث이 여기나 이미 몸짓과 إسلام فحق الزوج على زوجته عظيمٌ وطاعته في غير معصية الله تعالى لازمةٌ وفي هذا الحديث يبين النبي صلى الله عليه وسلم بعض حقوق الزوج وبعض mayari zamuzawudatatwa atuhufihe iyi haditi ni haditi itwereka yuko ukuri umugabo agufiteho we mugore ni ukuri guhambaye cyane muri make ibyo ubuyisilamu bugutegeka kumvira ku mugabo wawe ni ibintu ugomba guha agaciro cyane ndetse kandi ko ubuyisilamu butegeka umugore w'umuyisilamu kumvira umugabo we igihe cyose atamutegetse ibibi igihe cyose atamutegetse gusuzugura imana ni itegeko kumvira umugabo wawe ndetse n'iyo ubisuzugure ukanyuranya nabyo

guherekeza ramadan ya minsi itandatu yo mu kwezi kwa shawari gufunga umunsi eee bakazayarika gufunga iminsi myinshi mu kwezi kwa shaban gufunga iminsi ushoboye mu kwezi kwa muhararamu iyi minsi yose ya sonar itari itegeko mu Busilamu ntabwo wemere ku isi utamenyesheje umugabo ngo akwemerere igihe cyose ari mu gihugu aho utuye igihe cyose ahari bakazayarika nta n'uwo wemere kwinjiza mu nzu y'umugabo atabizi utabanje gusa uburenganzira kubera ku busiramu ibyo buduhitiramo nibyo byiza kuruta twebwe amarangamutima yacu لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن تصوم المرأة صيام نافلة وزوجها شاهد إلا بإذنه. إي حَدِيثِ إي نُكْنُ شيمانجرا نوكن صلى الله عليه وسلم يوشي كومو غوري وميسنا kandi kintumwa ibujijwe ibujije ni na imana ibuza kuberako mutume sallallahu alayhi wa wasalam ntabwo yavugaga bijyanye n'amarangamutimae ahubwo ibyo yavugaga byose yababikwye kwa allah subhanahu ta'ala muri haditi harimo ijambo rigira iti shahidu igiya tari i biladmugoo re anaha biso w'imihatamina uhu minhakkihi birisitemita ibiha kubera yuko ubu isilamu impamvu bukubuza ni uko ushobora gusiba iyo minsi ya sonana ugatuma ubangamira umugabo wenda yifuzaga ku muhukuri kwe wenda yifuzaga ko agira ibihe byiza nawe yarangiza yabona yuko wafunze sonana ntashake kukubangamira ariko akahababarira keretse ukwezi kwa rama rwani gusa no kwishyura iminsi iwishe mu kwezi kwa rama rwani cyangwa se gufunga za sawa umuze ijyanye n'ikiru uri gutanga ikiru naho ibindi bitari ibyo cyangwa se gufunga

kugira ngo bisibe mu gihe umugabo ari aho utuye ni ngombwa ko ugomba kumumenyesha ni ko isilamu butegeka kugira ngo umugabo atabura ukuri kwe ubu bwamuhaye kuri wowe ntawe ugomba kwima undi ukuri kwe imana yategetse wahakoho hariya muka damuna ara ibada atina wafere kandi uku kuri ugomba guhereza umugabo wawe ni ukuri kugomba gushyirwa imbere kuruta gukora ibada z'imigereka gukora ibada za sona no guhereza ukuri umugabo ukuri tuvuga ngo ni ukuri ko mu buriri birumvikana uko turi mu masomo y'abakuze ukuri ko mu gitanda gushyirwa imbere kuruta gukora ibada za sonar ibada zose za sonar wajya gukora na ibada yo kubonana n'umugabo wawe mu buriro ukamushimisha iyingiyi yo kubonana n'umugabo wawe niyo iziruta izo zose za sonar izo zose za sonar imbere ya ibada yo guhukura umugabo zose ziri munsi y'iyo ibada rea na kubera yuko guhukura umugabo ko mu buriro ni itegeko naho biria bindi ntabwo ari itegeko bira bindi bya sunna wa hatha fi soumi atatawuri ama alfardu fala shekh arashimangira agira ati ariko ibi byose turi kwiga abantu bagomba gusobanukirwa ko ari bijyanye no gufunga iminsi ya sunna naho iminsi y'itegeko ntabwo byemewe kuba umugabo yakwitwaza ngo nuko ari mu rugo ngo akubuze gufunga uramadani bakubwira ngo siburuka undi mugabo we n'ibyo bivuze ntabwo byemewe cyangwa igihe urugero ukishyura imisiramuband ahawe ntabwo byemewe nta n'ubwo ari mpaka ku musaruronganzira kubera yuko iki cyo ni igisibo cy'itegeko naho iyo ari igisibo cya sona ni itegeko kumenyesha umugabo akakwemerera cyangwa se akaguhakanira iyo yakwemereye urasiba nta kibazo kandi yavuze ko gushaka umuhukuri kwe ukabona n'ibihembo byinshi kuruta gufunga ya minsi ya sona ushaka gusiba kandi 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 ولا تأذن في بيته إلا بإذنه. أي ولا يحق للزوجة أن تدخل أحدا في بيت زوجها سواء أكان رجلا أم امراة إلا بإذنه. فهذه بعض حقوق الزوج التي على الزوجة مراعاتها. شيخ رجلتي، إيشيني حديث مانا. يا صوجي نبي ويمري كومغوري ويمريمانا، كيمريم صلى الله عليه وسلم، كوهر هرو, هرو شرق كنجر منزو abana mo ni umugabo keretse yabanje kumenyesha umugabo ahangaha icyo umwanditsi arahibahura ashaka gushimangira ni uko bitemewe guha uburenganzira uwo ari we wese kwinjira mu nzu y'umugabo keretse abanje kumenyesha umugabo yaba ari umugabo yaba ari umugore ko hari abagore bumva ibi bakagira ngo kwinjiza mu nzu y'umugabo abagore bagenzi bawe nta kibazo r nabo ni ngombwa ko ugomba kumenyesha umugabo kandi uko kumenyesha umugabo bigomba kuba mbere ntabwo ari ukuvuga ngo baze batarame mutara mu bundi ubwira umugabo ngo basuye ibyo nama kose kandi abagore benshi barabikora ni itegeko kumenyesha umugabo mbere yuko abo ngabo baza. ni itegeko kumenyesha umugabo umugabo wanjye ufite abashyitsi bazansure ejo uranyemereye bazaze akakubwira ati yego cyangwa oya ubu ni umugore w'umuyisilamu nyawe ibi arabyubaha kandi akabona ntacyo bitwaye nawe umugore ugifite imani yo gushidikanya no gusuzugura aya na haditwa bishaka ibingibi abona ntagaciro kabyo ariko umugore utinya imana mbere yo kugira uwo ari we sinjiza mu nzu abanamo n'umugabo n'iyo yaba ari mama wawe ukubyara n'iyo yaba ari papa wawe ukubyara n'iyo yaba ari abavandimwe muvukana n'iyo zaba ari inshuti ngo z'abagore abo bose mbere yuko binjira mu nzu y'umugabo mubanamo ni ngombwa mu busilamu utegetswe kumenyesha umugabo ntabwo ari ukuvuga ngo niba hagera ngo aribwo ubwire umugabo la ikintu gisubiramo kubera ko cyane ugomba kubamenyesha mbere yuko bahaguruka baza kuko umugabo ashobora kuvuga ati oya kubera inyungu zanyu mwembi ariko ari kurengera cyangwa se akavuga ngo yego ashobora kubuza kubera ko hari ibibi ari kubona ko bishobora kuzavamo ushobora kuba wowe wita imiryango bashobora kugusenyera umugabo ashobora kuba kubuza kuza iwawe mukazajya basore ariko akababuza kuza bitewe n'ibyo abona kandi bibafitiye akamaro bangahe mu butuzi b'imiryango bagiye basenya ingo z'abana babo ugasanga urugo rwagiye rusenywa na nyirabukwe w'umuntu ibyo birahari hano hanze bireze urugo rugasengwa na nyirabukwe w'umuntu urugo rugasengwa n'abavandimwe b'umuntu urugo rugasengwa n'abo umudamu cyangwa se umugore yita ngo ni bashangazi bake cyangwa se ishangazake n'abo yita ngo ni ba mama be batoya abo ngabo bangahe cyangwa se zingahe mu ngo tuzi zasenyutse gutyo ni nayo mpamvu ubusiramu bushishikariza bunategeka umugore ko ntawe wemerewe kwinjiza mu nzu ubanamo n'umugabo wawe utabanje kumenyesha umugabo wawe ubu isilamu butegeka ko umugabo ari umutware w'urugo bitandukanye n'izi sisiteme z'abazungu bazana za feminizme zo gushyira hejuru umugore ku mugabo ibyo ntabwo ubu isilamu bubyemera ubu isilamu bwagize umugabo umutware w'urugo n'umuyobozi w'urugo ni nayo mavuta nta muntu n'umwe wemerewe kwinjiza mu nzu y'umugabo utamumenyesheje ibyo ni ubu isilamu ntubipinga akazi yako twebwe icyo dukora akazi dushinzwe ni ukumenyesha iki ideni rivuga

akagendera ku by'imana ivuze n'intumwa yayo turakomereza kuri hadithi ya munani tugenda turebera hamwe amwe mu mategeko agenga imibanire ya babiri mu dini y'uwisilamu wallahu ala wa alam